abakiriya beza tubazaniye imari iri hano Kanazi. Ndabona ahantu heza, ni inzu eshatu zingana zisa, ziri mu bibanza bitandukanye. Buri nzu ifite icyangombwa cyayo, mbega buri nzu ifite UPI yayo. Ahangaha ni ku irembo ryinjiramo ririmo rizengurutse ikibanza cyose, murabibona neza uko hameze, tukaza tukinjiramo. Amazu uko ndi kubabwira hari Nyamata Kanazi. Muri kubona inzu ya mbere ifite akabanza kasigaye hepfo, buri nzu ifite igipangu cyayo, kandi buri nzu ifite ikigega cy'amazi, ifite annexe hanze n'igikoni hanze na toilette hanze, zirimo amakaro. Iyi ni inzu ya mbere, no mu gipangu mwarebamo neza. Uzengurutse neza, buri nzu ifite ibyumba bitatu na salo, icyumba cya VIP cya boss kirimo douche na toilette. Nkuko nababwiye buri nzu ifite annexe yayo hanze, bivuze ko na annexe y'umukozi n'agakoni hanze na toilette yo hanze. Muri make nuko bimeze, buri nzu ifite igipangu cyayo, kandi amazi y'umuriro nyine birumvikana birahari. Mwahabonye n'ahantu heza rwose, hari abaturanyi bameze neza. Inzu uko ari eshatu ziri kumwe, murahabona n'ahantu heza. Tall